Like a Hellcat. Ese mwana, ubu ugiye koga, uragira ngo usange inyama zashize? Wakerewe se? Ah, vuba vuba ahubwo. Burozi cyangwa urihanaguye? Ziriya nyama ariko urazizi? Sawa, reka ngugirire vuba man, nanjye ni ukwi. Eh, gira vuba vuba ahubwo. Mwana, uzikunda ry'inyama nk'ufite ponceuse mu kanwa. Ka kamashini gasa ikinyama urakazi? Eh. Ako nagakodesheje. Eh. Bro, urabona ninze se? Eh, wapi mwana, ubwo gira vuba vuba. Kandi burasanga bya nyamara ugiye mu kirori we, nyamara we mugenda hasi kandi size dutoboye. Kandi kubwa hakiri kare ahubwo tutazasanga n'izindi zashize vuba vuba. We peti, murajyayo muje gukora iki? Twe tuje mu bukwe. Ubukwe bwarangiye. Boss amaze iminsi 3 atarya. Muzane ibyo bisire biri inyama inyama. Subira hasi, inyama ziraje. Ibiryo biri gufata. Ibyana bijya nk'inzige iyo bisa nk'ikiribwa uhita n'igihe bijya gute? Mwana, ushyiremo pause, umenye ko wavuze ko amaze iminsi 3 narya. Apeti. Ese ubu ni inyama murahazi? Reka reka, nsigaje kurya ahantu hatari inka yawe yabyaye. Ngomba kujya kunywa y'umuhondo n'umunsi ni igifungo. Noneho kwagonza ni inzoga gusa. Gende ahubwo. Uri kujya invitation ziri he? Urayifite imana? Wese urayifite. Byana bitatumiye mu bukwe. Ariko nyamama ntanze twapfumurira. Hehe se? Tukiriho ndakwereka. Dukomeze no mu gikari. Twendereya. Ese ni mwebwe wasaza? Murabizi hano hari igihugu ikibazo n'abantu bari Hano hantu ninjye batatumiye. Abaki?